Ekambatira umugani ubaganira kariho Ekambatira umugani namwe mumviremo Ekambatira umugani ubaganira kariho Ekambatira umugani namwe mumviremo Ekambatira umugani ubaganira kariho Ekambatira umugani namwe mumviremo mukomere n'umukunzi wanyu mako n'umukunzi wanyu mako nongeye kubaramuza kandi mbashimira mbifuriza amahoro y'Imana nagiraga ngo mbagezeho cya kiganiro cyanyu nk'uko nakise amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu kuri uyu munsi rero ni umunsi w'amashimwe muri American Thanksgiving ku banyamerika ntabwo nzi ahandi hantu ku isi uko bimeze si impamya ko abanyarwanda bashobora kwizihiza uwo munsi wa Thanksgiving ari benshi kubera ko abahiriwe sinzi uko bangana bagize icyo barunga sinzi uko bangana ariko kandi tugomba gushima muri byose Reka nongere kandi nanjye nshimira abavandimwe bo muri Dallas abakomeje kumpamagara Dallas bakomeje guterera Dallas bakomeje gufasha mbashimira mbabwira ngo uru rugamba mwarugize urwanyu mashimwe rero ya Dallas reka nze mere ku muvandimwe wampamagaye wa Dallas araza kwimenya na muhaye code Dallas 8868 ndagushimiye cyane ko wampamaga umbwira ko ibitekerezo byanjye mubyakira kandi mubyumva ukabavuze ko ndetse hari nabandi bantu ushobora kubona bashobora guterera uru rugamba urakoze cyane Imana guhamara n'imigisha nkaba kandi nshimira abantu muri Dallas kubera ko badutega amatwi bakatwumva naho bari kure yahangaha ko bisanzwe rero nge ntuye mu mujyi wa Houston Texas niho ntuye ndagira ngo nongere kandi nshimire umugabo rwose umwe wabonetse muri Houston Texas ni Serav Houston yatereye ntacyo asize inyuma n'undo ngenda mushimiye Reka mpamagara n'umundi San Antonio namwe urugamba rurabareba Osi na Bilene Amarillo Oklahoma Victoria nk'uko nsanzwe mbivuga urugamba rurabareba sabo ngabo gusa muri Amerika yose no ku isi hose mu byumve ko mwese urugamba rurwanyu abari Australia muri Asia mu Burayi urugamba rurabareba yewe n'abari hano hepfo za Mexico abari za Honduras abari za El Salvador bose mwenye ko urugamba rurabareba nagiye kure rero reka nkomeze kuri page y'amashimwe n'ibitekerezo
mpereye kuri uyu muntu wa Dallas wampamagaye yambwiye ko twabanye yanyibuka ikanembwa uwo ngo twarabanye rwose nta kibazo yumve ko namwakiriye kandi namushimiye reka ngende rero ku mashimwe kandi amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo amashimwe aka kanya ndashimira umuntu nise 53 12 France rwose ubutumwa bwawe ikifuzo cyawe uyu munsi nsa naho nakigezeho ushaka guterera ubinyuje kuri PayPal tumwe nabukoreje PayPal me bikunde kuri image ya PayPal yanjye muraza kubona aho ifoto yanjye handitseho ngo byange bikunde ubwo rero bifuzaga icyo gitekerezo ndumva ko ngitanze ikindi nuko abantu bashobora kubanza bakareba ko ari jyewe koko ushobora kumpamagara cyangwa ukanyandikira nka confirminga cyangwa hakoreza iyo picha ukareba noneho ntagiye kure rero reka nongere kandi icyo kibazo kirajyana na GG wa Canada na wansabye PayPal niyo ngiyo PayPal me bikunde uraza kwibona hanyuma ugire ikiterereye undi muntu kandi ngomba gushimira mbere y'ibitekerezo n'amashimwe ni umuntu witwa wonise 93 13 uri muri Dayton Ohio muri Ohio ndagushimiye cyane iyo wabaye ibuye ry'ifatizo muri Ohio gukangura ko ushobora gukangura abandi kugira ngo no bateri intambwe PayPal nayitanze telefoni zanjye narazitanze ushobora gukoresha Cash App cyangwa se ugakoresha Western Union inzira zose ushobora gukoresha wumve ko rero ba 93 13 muri Dayton Ohio ndagushimiye cyane kubwo igikorwa wakoze naratinda ngiye kujya ku butumwa bwanyu kandi hari undi muntu rwose nakombye kuba nashimiye anyihangane nkamushyira mu cyiciro cy'amashimwe n'umuntu nise 72 26 90 uri muri Zambia rwose wumve ko ubutumwa bwawe narabusomye kandi narabwakiriye reka mbanze nsome ubutumwa bwawe mbere yuko njya ahandi hantu kumbanza mu butumwa bwawe ababyumve okay ubutumwa bwawe buragira buti muraho nitwa ha ubwo nuko nakwise nitwa 2026 2096 uri muri Zambia Lusaka Zambia ikifuza nuko mu gihe cyose gishoboka wajya umbera intumwa yo kungereza ubutumwa ku ntarumikwa za FLN ntabwo nzifiteho amakuru menshi gusa jyewe maze kumva ko ufitanye umurongo mwiza nazo nahise numva uzambera umuyoboro kuko nari nsanzwe nkwemera sintunze byinshi ariko mbona inzira nyayo ari umuheto komera muvandimwe rwose niko bimeze ntabwo nzifiteho amakuru ahubwo nanjye ndiyo ntugire ngo nibyo nihamagaza ndiyo kandi ibikorwa byinshi cyane nzi ibigenda nzi ingorane duhura nazo nzi ibibazo iyo ndi kubahamagara yo nuko mba nzi impamvu ntabwo banshyize hano ngo bantume ahubwo ndiyo ikindi ubusanzwe ndakwemera ariko byarushijeho aho urimo kwigisha impuhwe ukamagana ubugoryi n'uweza nguni ubwo aribwo bwose muri comment nitwa ha nabivuze ni mu bwana cyambwe Kigali ngari komine Rubungo ya kera ubu ni muri Gasabo urakoze cyane muvandimwe ubutumwa bwawe nkaba ndabutanze undi muvandimwe nawe ngiye kujyaho ni uwo nise 72 25 70 kanze ndebe ubutumwa bwawe muvandimwe ntabwo kanze ndebe Imana imfashe mbubone uri kuri signal reka ngushakire kuri signal nange muri WhatsApp nge muri WhatsApp unyihanganire reka nze nsome ubutumwa bwawe kugira ngo bugere ku Banyarwanda okay nubwo ari byinshi ariko ndabusoma uyu muvandimwe nasanzwe dushobora kuba tuziranye aravuga ngo Salima ko ntekereza ko ndi umwe mu bahunze nyuma kuko nagisohotse muri uyu mwaka ngira ngo sinzi ariko uhora umvugira ibintu kuko abenshi bapfa kuvuga batazi ibibera muri kiriya gihuru
rwose nagukurikiranye guhera kera ariko uri umugabo nakwifuje kuvugana nawe iyi leta nayikoragamo ku rwego rwa district kugeza naye akazi ndagenda kuko ntari ngishoboye injustice rero nubwo bavuze gereza ya Gitarama kuriya kandi ntibabeshya niyo VIP yahafungiwe bavuga ko uhafungiwe bavuga ko byibura we ari heza arandi mabagiro mumbare ntabwo nsetse kuri ako binshimisha ahubwo biratangaje arandi mabagiro gereza ya Nyakiriba Gisenyi nibagiro gereza ya Rwamagana bavuga ko ari mbi birenze urugero ibaze ko nk'iyo umuntu afunzwa cyekwaho urugomo societe imufata nk'umugizi wa nabi n'abayobozi baravuga ngo uwamujyana Nyakiriba Gisenyi transit center zikorerwa or illegal treatments dore ko ariho abatagira dossier leta ishaka kubabaza ijyana abantu kasho za police ni ibindi businge yagiye ahantu naguha presidio tuganiriye aravuga ngo detainees inmates zirateteshwa ngo kuko zisaba amazi bakayaziha zasaba kujya kuri toilette bakazirekura zikajyayo ngo bagakwiye nko kujya bazireka nk'amasaha arindwi zikumva uko bimera mu nyumvira ubugome bwa businge yarangiza ngo ni ministre wa justice wibuka ko yari minisa ibi yabivuze muri January 2020 mu kwa mbere 2020 nari impari rwose so ngo bo basanga urwo batwica ari rwiza barabivuze no kuri Rashid ngo ntabwo amayidoze yuzuye ibi bintu iyo mbabwira ngo muhaguruke mu Rwanda kumugaragara nkabona muri kwihisha nuko muba hari ibyo mwiyagiriza muri yagiriza ko ibyo bavuga hari ukuri cyangwa se muyobowe n'ubwoba gupfaho muzapfa ariko ni mupfa mutarengane inzira kandi z'abanyarwanda ntabwo muzavuga ngo twari dufite ubwoba ye naritanze hano giye gupfa kwanje ntabwo nirirwa mbiburanaho n'iminsi ntabwo mbi no nzapfa kubera ko umunsi wageze hari abana benshi cyane twavukanye umunsi umwe bapfuye iyo saha hari benshi bapfuye mu ntambara benshi bapfuye mu bitandukanye ubwo rero kuri jyewe ibyo ntacyo bivuze kunkangisha kuzapfa uzanyica sogokuru wawe sogokuruza wawe ari he ushaka kunyica ibyo potoriya mbari so ngo basanga urwo batwica ari rwiza ngo kubaza Red Cross na Amnesty International n'abandi basura imfungwa bituma batabasha gushyira ibihano mu bikorwa yewe ararekwa kanze ndebe ararekwa gusa twavugana kuko numvise warize ikarengera nanjye niho nize ba ntabwo mbavuze wavuze ni inshuti y'akadasohoka twaririmbanye muri Lasting Hope Choir ndayizi rwose tujyana hariya n'abandi ukeneye kumenya ntiwabura ijana persone bakumpaho amakuru sali ndagushimiye cyane rero muvandimwe urumva ko twarabanye ahubwo sinibaza ukuntu ntari kubyumva neza ariko uzi ko mwaririmbaga nyine jyewe mwarimbaga jyewe nibereye mukogosha jye nari mfite ubundi buzima bwanjye mbayemo hari nigihe ntabaga ndi mu kigo bivanye n'imibereho wumve ko ndagushimiye cyane amahoro imana bane namwe kandi ubwo butwari mu bukomeze undi muntu ngiye kugeraho rero nawe ari kuri signal nuwo nise 72 33 69 72 33 69 reka ndebe okay nawe ashobora kuba ari mu rwego rw'amashimwe reka nze ndebe ya n'amashimwe rwose ndagushimira kandi ni ubutumwa bwawe komera mako kabisa ndagira ndangira ndatinya kugaragara ariko uduce nabona ntibyambuza kuzajya ntera inkunga abo bavandimwe bari mu ishyamba wampa aho najya ngukorera vioma cyangwa ubundi buryo uko ngize icyo mbona muvandimwe rero nkuko nari maze kwivuga mu kanya natanze PayPal bivanye nahuri natanze PayPal igaragaramo ngo bikunde PayPal ni bikunde ubwo rero ndumva ko iyo niyo nzira ushobora gukoresha nimero ya telefone ni guteranya 1 2
gatanu gatatu zero icyenda rimwe karindwi kabiri iyo PayPal irakora kuri iyo telefoni rwose ndumva nta kibazo. Ubwo ubundi butumwa nshobora kujyaho ni umuvandimwe uri hariya mu burengerazuba nawe audio ye ndibuze kwibakinira mu nyuma ifite nk'iminota itanu muyumve ijwi riri hasi cyane ndagira ngo banyereza amajwi mujye mwoheza ijwi rirerire cyane kubera ko ugiye studio yanjye iracyari simple ikindi ntabwo ndahugukirwa neza uburyo najya mbikoramo ariko ngerageza guhindura ayo majwi yanyu ubwo abaza gutega ayo makuru ubwo ibyo bitekerezo baze gutega ijwi kuko ijwi riri baze gutega ugutwi kuko ijwi riri hasi hanyuma rero ndumva mu gitondo cy'amashimwe ni iki ngiki nari mbafitiye uyu munsi ubona aba nibagiwe kandi ambabarire kuko nta gahunda mfite yo kunigana umuntu ijambo hanyuma rero amahoro imana abane namwe ngiye kubashyiriraho iyo audio y'umuvandimwe uvuga uburyo akarengane kari hariya akavuga ko ndetseho binarenze ku buryo abahutu ngo bakandamijwe no muri gereza barabavangura n'ibitekerezo bye ntabwo ari byamako hanyuma rero abazajya bakurikirana ibyo bintu mukumva uko bimeze muzajye muba abagabo bo kubihamya cyangwa bo kubinyomoza murakoze ni umuvandimwe wanyu mako reka nze mbashyireho ako ka audio ubundi mukumve ahasigaye asigaye tugatekane amatwi gushishoza no gushyira mu gaciro. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso.
Aha, ubutumwa bw'uwo mubyeyi rero mwabwumvise cyangwa uwo mugabo mwabwumvise, igikuru ni uko we arababaye kandi nibyo bitekerezo byiwe, hanyuma namwe mujye mubishungura mu bitekerezo, muvanemo amarangamutima, ubundi niba ari aho gushyigikirwa mushyigikire, niba ari gukosora mukoso ariko ugiye mako, ntabwo nzavugira umuntu. Ibitekerezo byanjye biza mu kiganiro cya kabiri. Murakoze muvandimwe wanyu mako, tuzongera amahoro y'Imana abane namwe, turi kumwe mu yandi masaha, ndaza kubakorera ikindi kiganiro kivuga ku buryo urubanza rwa Wacyuma baruhuje na David baruhuza na Theonese babavangavanze muri make babinjiranye kugira ngo biburizwemo cyangwa se babagire nabi baruhuza ndetse n'umucamanza uri agatera agashabana. Urumva rero ko ntabwo ibintu byoroshye. Ikindi ni uburyo twebwe dufasha umwanzi aho kugira ngo twibagirwe kwirengagiza ahubwo tukarwanira umwanzi yigaramiye. Murakoze, mugire umunsi mwiza.